Nshimiye ko muri kutwumva. Uyu munsi wa none uyu muryango mugari twubatse birasa naho ubana n'abandi bishingiye ku butunzi bafite cyangwa ku byo wowe bakuraho. Ushobora kutareba ku mafaranga ariko ukareba inyungu z'igihe kirekire uzaba ufite kuri uwo muntu, ari nayo mpamvu ubucuti burangira. Ushobora kwibaza impamvu ibi ngibi byabayeho, cyangwa wenda ugatekereza ko ari nyoko muntu yabibyadukanye, cyangwa se wenda byaje muri uyu mwaka no muri iki kinyejana turimo. Ibi byose byatangiye kera. Amakimbirane yabaye kera, ndetse kandi yatangiye kubaho mu mwanya wa mbere n'ibisekuruza ndetse n'ubucukumbuzi bwakozwe ku bisigaratongo bwagaragaje ko abaturage ba kera nabo ubwabo, abakurambere bacu nabo ubwabo bagiranaga amakimbirane, kuko hagiye havumbugwa ibihanga ndetse n'ibyuma bakoreshaga barwana. Bigaragara ko amakimbirane yahozeho kuva kera. Bavuga ko amakimbirane yabayeho bwa mbere ari amakimbirane yarashingiye ku butaka. Birasa naho uyu munsi wa none n'ubundi ari ibyo byagiye byisubiramo, kuko uyu munsi wa none 56% by'amakimbirane abaho mu isi amenshi ashingiye ku butaka. Adashingiye ku butaka ashingiye ku butunzi bamwe bariganyijwe. Adashingiye ku butunzi bamwe bariganyijwe ashingiye kudahabwa agaciro muri rubanda ndetse no mu muryango mugari. Ibi ngibi birasa naho ari ubuzima bwa buri muntu wese runaka apfa kuba ari mu isi. Nk'ubu ntabwo ushobora kumva uburyo umukire aba afite icyizere kandi afite ijambo ahantu hose aherereye, ndetse kandi yumva ko ariwe ugomba kuyobora. Reka dufate nk'urugero Elon Musk. Uyu ni umuhigo wa mbere ku isi. Uyu nguyu afite ibigo byinshi muri Amerika, harimo n'ibigo bye bya Tesla. Ijambo avuga rikijyana, ndetse kandi agahabwa umwanya muri guverinoma ya Amerika atari uko yabyigiye cyangwa ngo akore ikindi kijyanye n'ibyo ngibyo, ari icyizere gusa bashingiyeho bamuha amafaranga, ndetse kandi ayo mafaranga bigasa naho nta kintu amariye, kubera ko we ubwe amafaranga akorera ni menshi, ari nacyo cyamugize umuhigo wa mbere ku isi bitewe na kampani ze yagiye ashinga na bizinesi ubwe afite ku giti cye. Birasa naho uyu muryango mugari iyo ufite amafaranga n'ubundi andi nayo aza gusanga bitabaye ngombwa yuko yashakisha. Icyizere wubaka mu bantu, ibi ngibi nabyo bishobora guturuka ku mafaranga. Nta muntu n'umwe uzakwizera mu gihe atekereza ko amafaranga ndetse na bimwe muri byo cyangwa ibindi bishingiye ku butunzi ushobora kuriganya uko byagenda kose, yemwe n'iyo utariganya. Ibi ngibi byose bavuga ko ari urugamba nanone baba wawurwanye rudasanzwe. Niyo mpamvu uzasanga abakire benshi bizera, ariko nanone iyo bageze ku mukene bashinga hagati, kubera ko urabizi niba warabonye amafaranga bigusabye kugira icyizere kugira ngo yagumane byonyine, gusaba nanone kugabanya icyizere mu bantu, ndetse kandi ukumva ko kugira ngo ubone ayo mafaranga nabyo byajemo n'amahirwe. Twavuze mu bushakashatsi cyangwa se ikoranabuhanga ryaduka muri ino si akenshi rishingiye kuri tekinoloji. Ibi byose bishingiye gukorera amafaranga. Ahangaha bigendera kugabanya abakozi mu kazi cyangwa muri kampani bakoreramo, hagasimbuzwamo imashini zikora akazi kenshi kandi zitananirwa. Ahangaha zikora akazi kenshi kandi nta mushahara zibaza. Birasa naho uyu muryango mugari turi kubaka akazi kenshi kazabura, kandi ubushomeri buzagenda bwiyongera bitewe na artificial intelligence. Benshi bashobora gutekereza ko ahubwo kwiga ibi ngibi nta kintu na kimwe bizabamarira bakava mu mashuri, uko ababyeyi benshi bareze abana babo ndetse kandi bajya kubatangiza mu mashuri abanza bababwira ko akazi ka mbere bagomba gukorera leta uko byagenda kose. Uyu munsi wa none leta iri kubaka umuryango mugari nanone ushingiye mu guhanga akazi aho kugira ngo usabe kugahabwa. Ariko ibi ngibi urubyiruko bwinshi ntabwo rubyumva, kuko nanone hatekerezwa ko haramutse nanone higwa amashuri buri wese agahanga akazi ke, ahubwo abo ngabo bayiga bakavamo hanyuma bagatangira guhanga akazi hakiri kare. Imyaka myinshi umara wicaye ku ntebe y'ishuri, ibikoresho utanga ndetse n'amafaranga utakaza wishyura amashuri, ibi byose ushobora kubikoramo igishoro. Ariko nubwo bimeze gutya, kwiga byaba nanone bifite akamaro muri sosiyete. Ese kwiga hari ikibazo bidufasha nanone gukemura, ko tubona abantu benshi bize bisa naho nta bibazo bagira bamwe na bamwe? Bahaye ikaze.
Mbere na mbere bagaragaje ko igihe nanone umuntu arangije kwiga aba afite ubushobozi bwo gukemura ibibazo muri rusange, kandi ibibazo agomba guhura nabyo muri sosiyete zose zihura nabyo agomba kuba nanone nk'uwizi, aho kugira nanone ngo abe nka wa wundi winjije utarigeze ukandagira mu ishuri. Ubuzima bwe bwose abubaho nanone ashaka ibisubizo. Iyo wize neza ubaho nanone ugamije gushaka ibibazo by'abandi ngo bibazemo ibisubizo byawe, ibisubizo by'abandi ndetse n'abo wakomeje, abo wahaye imbaraga, abo uhagurukije mu gihe bari baguye. Izo nizo mbaraga zawe, niko gukomera kwawe. Uzumva benshi bavuga ko umukire nyamukire adapimirwa mu bakozi akoresha, ahubwo bipimirwa mu bakozi akorera. Ibi ngibi uzabyumva kenshi, ariko nanone ntabwo bikurikizwa na bose. Hari amagambo amwe n'amwe bavuga ko azaguhindura ubuzima wowe ubwawe ukayumva, nyamara mu by'ukuri nuyakurikiza ibi nta kintu na kimwe bizigera bikugezaho. Icya mbere ntabwo ari ugusoma ibitabo, ahubwo wowe wanditse ibihe bitabo. Hari igihe nanone kiba kigomba kugera kugira ngo utangire gusoma ibitabo bwawe wanditse, ndetse kandi benshi batangire gusoma ibitabo wanditse, aho kugira ngo nawe uheranwe n'ibitabo abandi banditse ubisoma gusa ugakuramo amasomo bakubwiye wowe ubwawe, nyamara udashobora guhimba ikintu na kimwe. Ugomba gutekereza nanone nk'ufite ibitekerezo byagutse kugira ngo ube uw'inyungu mu bandi, ndetse kandi n'uw'agaciro muri rusange. Ugomba kumva neza ko ibyo byose bishobora kuzarangira umunsi umwe ugapfa. Nk'ibi abantu benshi ntabwo babimenyereye. Abantu bigo bapfa buri munsi, ariko ntabwo tubura nanone abarira. Ibi ngibi bisa naho ari ukwanga kwakira ibibaho mu muco wacu, ndetse kandi no muri rusange mu buzima. Uko twabigenza kose abantu barapfa, ariko twanze kubyakira, kugeza aho iyo umuntu apfuye benshi bararira, ndetse kandi benshi bakababara. Nyamara ibi ngibi ni ibisanzwe mu buzima, kuko abantu benshi bapfa buri munsi. Ikibazo ni uko kugira ngo nanone twakire imibereho y'uyu muryango mugari, nanone bisaba kugira ngo wowe ubwawe ureke ibikurimo, aho ugendere ku byo sosiyete cyangwa umuryango mugari ubarizwamo bye wemera. Birasa naho nanone tugaragaza abo tutari bo, aho kugira ngo tugaragaze abo turi bo muri rusange, kubera ko tuzi ko bitakundwa muri sosiyete. Hari abantu benshi bashobora kuba batemera imyanzuro iri kubarizwa mu nama barimo, ariko bagasa naho nanone bayumvishe cyangwa badashaka kugira ikindi kintu bayivugaho, usibye kwanga kugaragaza amarangamutima yabo ndetse na regisiyo, uburyo bari buze kureagitinga n'uburyo bari kwemerwa muri sosiyete. Ibi ngibi bakabyihorera ngo bigende uko byakagenze, aho kugira ngo biteranye. Urabizi neza ko hari abantu benshi muzasuhukanya bamwe bakakubwira ibijyanye n'amarangamutima yabo, inyamara mu mutima bakakubwira ko abo bantu batari bakwishimiye. Akenshi uzabibwirwa n'ababyeyi bawe. Bazakubwira ko abantu benshi bagusekera atari uko baba bakwishimiye. Hari amarangamutima umuryango mugari watwubatsemo, ndetse nawe ubwawe ushobora gutekereza ko ahubwo ashobora kuba ari ubugome. Nyamara ibi ngibi nk'umuryango mugari twe twubatse, ibi ngibi bishobora kugirwa n'inyamaswa zigiye zitandukanye. Harimo inyamaswa zitandukanye zishobora kugira amarangamutima nk'ay'umuntu, mu gihe zapfushije bagenzi bazo nazo zikajya ku kiriyo ndetse kandi zikarira. Nubwo umuryango mugari twubatse muri sosiyete natwe ubwacu dushobora kwitwara gutya, birasa naho nanone biri muri kamere yacu. Nk'ubu ushobora kubona umuntu ari kurira ndetse kandi amarira ari gutemba cyane, nawe ubwawe amarira agatangira kuzenga mu maso, nyamara tutabiteguye, ahubwo bitewe no kwisanisha n'amarangamutima ye. Hari abantu benshi bayura muri kumwe, nawe ugahita wayura. Bashaka kujya kwihagarika, nawe ukajya kwihagarika, nyamara utabitekerezaga. Birasa naho kwisanisha n'abandi. Ibi ngibi nabyo biri mu marangamutima tugize, kandi n'umuco muri rusange. Nanone nzi abantu benshi iyo babonye abandi bari kurya nabo bahita bumva amazi yuzuye akanwa kandi bashaka kurya. Nzi abantu benshi nanone batangiye kuba abagome, atari uko bari abagome mbere, ahubwo bitewe n'uko abo bagendana ndetse n'abo babana buri munsi nabo bakora iby'ubugome. Hari abantu benshi bashobora kugenda bakangiriza abandi, ndetse kandi bakirata, ndetse kandi bagashotora abandi bari kumwe.
hanyuma nawe ubwawe niyo waba uri umuntu mwiza uko byagenda kose bikarangira ukubise kuri uwo muntu bakubise bitewe n'uko bamukubiseho byonyine, ntabwo ukeneye ibisobanuro byinshi cyangwa amarangamutima agusobanurira ndetse n'uburyo ushobora kwitwara kuri uwo muntu. Gusa ikigaragara uri wenyine ibyo ntabwo wabikora. Ni gute twisanze aha hantu? Ni gute abantu bagiye bahinduka nyamara kandi bagatangira nanone kwisanisha n'inyamaswa niba atari inyamaswa zishanishije natwe? Ni gute nanone umuntu yumvishe ko ashobora kubana n'inyamaswa mu rugo iwe, nyamara inyamaswa yari ifite ubuturo bwayo mu ishyamba ndetse kandi aho ibaye wituje akayizana mu bukoroni busa naho ari ubucakara, nayo ikemera kuba mu ngo ndetse kandi hakaba harimo inyamaswa zimwe na zimwe tugiye tworoye mu rugo iwacu twazireka zikaramuka zitagize ubwisanzure nk'ubwo zari zifite mbere, kubera ko nyine twazikuyemo ubunyamaswa zari zifite zitangira kwitonda. Nk'ubu kurekura umwana w'ihene akagenda ataba mu rugo ndetse kandi umurindira umutekano, uyu munsi wa none turabizi neza ibirura ndetse n'imbwa muri rusange n'izindi nyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba zishobora kwica uyu mwana w'ihene. Nka mbere yagombaga kuba afite ubushobozi bwo kwihisha izi nyamaswa ndetse no kurwana nazo, ariko bitewe no kugabanyirizwa ubushobozi ndetse no kubana n'abantu kenshi birasa naho izi ngizi ahubwo arizo twagize amafunguro yacu yo mu minsi mikuru, aho usanga kuri Noheli n'Ubunani abantu benshi bitegura kubaga itungo runaka. Aya matungo ni gute twayazanye muri ubu bucakara kandi nanone ubwacu tukayakoresha ibyo twumva dushaka kuyakoresha? Si bisa naho ari ukwikunda? None ubu buzima niba buri kimwe cyose twemera ko ari Imana yakiremye kandi ikagira ubushobozi bwo kugira iyo roho, aya matungo yose apfa buri munsi kandi abantu bose aribo bayabaze cyangwa bakayica kugira ngo binezeze, abandi bakayatangamo ibitambo, ibi bizagarukira? Ese ibi ngibi harimo ibyaha umuntu ashobora kuzabazwa? Umuntu ufata icyuma agatera itungo yararagiye, utekereza ko gutera umuntu icyuma basanzwe babana mu buzima rusange kandi babana buri munsi ari ibintu byaba bitunguranye? Nk'iyobokamana byatubwiye ko gufata umuntu mugenzi wawe hanyuma ukamukomeretsa cyangwa ukamukorera ikindi gikorwa kibabaje, ibi ngibi ari icyaha uzaharirwa. Kuki batatubwiye uburyo umuntu wishe itungo cyangwa yarigiriye nabi nawe ashobora kuzahana? Iki kiganiro tube tugisoreje hano, tuzagaruka ubutaha tureba uburyo ibi ngibi nanone twisanzemo iyobokamana ritatubwira byose, ndetse kandi ngo dusobanukirwe neza uburyo ibiremwa Imana yaremye ubwabyo nabyo bishobora kubaho mu buzima runaka. Nubwo Bibiliya ivuga amatungo amwe n'amwe agomba kuribwa n'andi agomba kutaribwa, ikiremwa muntu cyarenze irengayobora hanyuma gifata ya matungo yabuzwaga, uyu munsi niyo kirira. Ubuzima bwacu birasa naho twabuyoboye uko twe dushaka kubuyoboraho kugira ngo tuyoborwe n'iyobokamana. Birasa naho bamwe nanone baheranywe n'iyobokamana badashaka kumva ibintu byo hanze, nyamara turi mu muryango mugari umwe. Je mwumvaga nitwa Thomas, mukomeze kugira ibihe byiza. Bye. Sable best.